reka ibyo kurya byawe bikubera umuti, ntutarye ibiryo nk'umuti, bizarangira imiti guhindukiye ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Abantu bamwe babereyeho kurya, ariko twe twahisemo kurya kugira ngo tubeho. Nababwiye ko abantu barya kubwa impamvu ebyiri, turya kugira ngo tubeho, ariko hakaba n'abandi barya bagamije kwinezeza. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa, ukazahaza umubiri, warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa, ugasigasira amagara. Ibiryohera kanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu, ahubwo rimwe na rimwe bisharirira kanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato, ntibuka gushuke ngo bukwibagize ko utabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Munyemerere uyu munsi nsubize kubambajije ku kawunga. Akawunga gakungahaye cyane kuri fibre, vitamini zitandukanye, imyunyungugu n'ibindi bifasha mu gusukura umubiri no gusohora uburozi. Akawunga ubundi ni ibiryo by'Abanyafurika, n'ikimenyimenyi usanga mu bihugu bitandukanye bya Afurika baragiye bagaha amazina atandukanye. Nko muri Nigeria hari aho bakita akamu, muri Uganda hari aho bakita bando, muri DR Congo bidia, muri Botswana bakita bogobe, Burundi bakakita bugari, kimwe no mu Rwanda no muri Congo ariko hari abakita ubugari, muri Kenya hari abakita buru, hakaza nanone za Tanzania bakita ugari, wajya Mozambique bakakita chima, wajya za Botswana isichkwala, muri Uganda hari naho bakita kawunga kimwe naha mu Rwanda. Ya n'ahandi henshi hatandukanye, n'ahandi nko muri South Africa bakita mutuku, muri Congo hari naho bakita mfundi, hanyuma hakaza abakikuyu bakita ngima cyangwa se ngima hariya mu Bameru muri Kenya. Kawunga rero kararenze ku rundi ruhande. Hari naho bakita posho, hari aho bakita poshito, hari aho bakita posho, hari aho bakita sakora cyangwa se sakoro, hari aho bakita sembe, hari aho bakita ubugari naha mu Rwanda. Nyuma yaho ibigori bigeze muri Afurika hafi ya hose, ubwo ni hagati y'ikinyejana cya 16 n'icya 17. Kubera rero ubwiyongere bw'abaturage hagiye haduka uburyo bwinshi bwo kubikuramo ibyo kurya bitandukanye. Kugira ngo ikigori kivemo ifu izabyara kawunga bisaba ibintu byinshi, ndetse intungamubiri zimwe na zimwe zigenda zihatakarira. Akawunga ntabwo kahuza ibyiza 100% n'ibigori, nubwo biba biri ku rugero ruto ugereranyije n'ibigori. Ibigori bibisanzwe bivuye mu murima, akawunga gashobora kubonekamo ibinyamasukari, gashobora kubonekamo proteine, gashobora kubonekamo n'ibinure biri ku rugero rutoya. Habonekamo vitamini A, vitamini B, vitamini E n'imyunyungugu itandukanye. Ku ruhande rumwe akawunga n'ifunguro ryiza mu gihe urwaye kugugara cyangwa se ku bantu barwaye hemoroide kimwe na kanseri ifata ahaca umwanda munini. Ikintu gakungayeho cyane ku bwinshi kurusha n'ibindi biribwa byinshi ni mu bijyanye n'ibitera imbaraga. Kawunga kabamo ibitera imbaraga byinshi, kakabamo ibyubaka umubiri biringaniye. Abahanga mu mirire bo muri Afurika y'Epfo bakoze ubushakashatsi bavuga ko akawunga gakize cyane ku bitera imbaraga cyane. Nuva ku muntu ukora imirimo imusaba ingufu, cyane cyane izi ngufu z'umubiri, akawunga bya bibiryo bye byiza rwose. Gusa ariko nanone kurya akawunga uhozaho cyangwa se kukarya konyine ntabwo ari byiza, bisaba ko gafatanwa n'ibindi biribwa byiganjemo imboga, ibiribwa byiganjemo ibyubaka umubiri nk'ibishyimbo, kubera ko hari vitamine akawunga katagira
cyangwa se kanazigira zikaba ziri ku rugero rutoya rw'izikenewe ku munsi. Ikindi, kurya buri gihe akawunga bishobora gutera uburwayi bw'uruhu buterwa no kubura bumwe mu bwoko bw'amavitamine. Akawunga gakenenya kuri proteine za ngombwa umubiri ukeneye, ariko ushobora kuba wazikura mu bindi biribwa. Niyo mpamvu kukarya konyine ubukozi kosa rikomeye cyane mu mirire. Muri make, ikintu wasigarana nuko akawunga kaza mu myanya ya mbere mu byongera imbaraga umubiri ndetse no mu gukomeza umubiri. Kubashaka kwiyongera ibiro, akawunga ni kimwe mu biribwa byongera ibiro kabafasha. Kubashaka kugabanya ibiro, akawunga si ibiribwa by'abantu bifuza kugabanya ibiro. Nanone mu kawunga habonekamo vitamine BNF, ni ingenzi cyane cyane ku bagore batwite. Kuyibura bishobora gutera kubyara umwana ufite ibiro bikeya cyangwa se ufite ubundi bumuga. Nanone akawunga gafasha mu kurinda ibibazo byo mu rwungano ngogozi birimo kugugara, hemoroide na kanseri ifata ahaca umwanda munini. Akawunga nanone gafasha mu kugabanya ibimenyetso bya diyabete mu bwoko bwa kabiri ndetse no kurinda umuvuduko ukabije w'amaraso, ahanini bitewe n'ibinyabutabire bya fenolike bikabonekamo. Ntabwo ari byiza rero kubirya kenshi cyangwa se kukarya kenshi ku barwayi b'umutima, kubera bibonekamo urugero ruri hejuru rwa fatty acids n'ubwoko bw'amavuta. Ikindi nanone, kuba bafite umubyibuho ukabije ntabwo ari byiza cyane kurya akawunga kenshi, kubera ko bishobora kongera umubyibuho. Nanone akawunga kagufasha guhangana n'inzara. Nyuma yo kukarya rwose ushobora kumara amasaha agera nko kuri atandatu utarumva ikintu cyitwa inzara. Mu bijyanye no kurwanya cholesterol mbi mu mubiri, akawunga gashobora kubigiramo uruhare nubwo bitari ku rugero ruhambaye, ariko kagerageza. Ibi rero nabyo bishobora gufasha mu guhangana n'indwara z'umutima mu gihe ariko kadafatwa buri gihe. Niyo mpamvu ari byiza yuko akawunga gakwiriye kuribwa nka kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru. Habamo iron ifasha mu gukora amaraso. Nanone akawunga ni byiza nyine kugafatana n'izindi ntungamubiri zikomoka mu bindi biribwa, kubera koko hari izo gakennyemo. Inyinshi ziba zagiye zitakara kubera uburyo ibigori bitunganywa kugeza ku rwego bizavamo akawunga. Iriya nzira bicamo kugira ngo ibigori bivemo akawunga, haba hatakariye intungamubiri nyinshi. Ni kimwe n'ubugari. Ubugari burya intungamubiri zabwo ni hafi ya nazo. Kuvaho umwumbati uhindukira ifu y'ubugari, haba hatakaye intungamubiri hafi ya zose. Mu bugari intungamubiri ni hafi ya nazo, ni nke cyane. Niyo mpamvu yaba ubugari yaba kawunga, ni byiza kukarisha ibindi biribwa byiganjemo intungamubiri. Urugero, ushobora kukarisha amafi, ushobora kukarisha imboga, ibishyimbo, hari abakarisha inyama, hari abakanywesha amata. Nibyo rero nakubwira, kubera ko ugafata konyine cyangwa se ugafatisha ibintu bidakize ku zindi ntungamubiri, ntabwo bufasha ifunguro ryuzuye. Akawunga rero karamamaye cyane mu bihugu bya Afurika, by'umwihariko muri bihugu twegeranye za Kenya, Uganda. Ni ibihugu biza ku isonga ku isi mu kurya kawunga. Nka Uganda ho birazwi cyane, abagande akawunga ni ibintu byabo, ni ibintu byabo rwose. Nicyo rero navuga ku kawunga, abagakunda mwese nizere ko byibuze hari amakuru afatika mukuyemo.